ubutabera bwa gisirikare muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ku munsi w'ejo bwatangiye kuburanisha urubanza uregamo ibyaha bitandukanye abayobozi bakuru ba AFC bare M23. Urukiko rero rwa gisirikare rukorera muri komine Gombe iKinshasa nirwo rero rwanatangiye kuburanisha uru rubanza cyangwa se izi manza ruregamo aba bagabo mu gihe ubushinjacyaha rero bubarega ibyaha bitandukanye birimo iby'intambara kujya mu mutwe wa gisirikare utemewe ndetse no guhungabanya ndetse n'ubugambanyi bubashinja gukorera mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Bityo rero abantu babarirwa muri 25 bagaragajwe rero imbere na Corneille Nanga usanzwe ari umuhuzabikorwa wa AFC nibo rero baregwa muri uru rubanza mu gihe abandi barimo General Sultani Emmanuel Makenga kuri gisirikare cya M23. Hari kandi Lieutenant Colonel Wiringoma usanzwe ari umuvugizi wacyo. Hari kandi Bertrand Bisimwa ukuri ishami rya politike muri M23 ndetse na Colonel Byamungu Maheshe Bernard wungirije General Sultani Emmanuel Makenga. Abandi rero barimo ni Safari Bishorik, Samafu Makinu, hakaza Nanga Baseyane Putas, hari Nkubashe Bandwe Eric Arias Malembe, hari Nkangia Nyamacho, hari kandi Monkango Nganga, Brenda Irunga Kalonza Andre, hari kandi Chibimba Kalonji Ange ndetse na Maji Walifetu Henry. Barimo kandi Biyonyo Josue Charirwe Mukuntu Adam, harimo kandi Arumba Rukamba Omokoko, harimo kandi Jean-Pierre Chisola Yannick, harimo kandi Rubanda na Zinda Ivete umugore wa Corneille Nanga, hari kandi Kaje Kayembe Fani, hari kandi Mamba Kabamba Jean-Jacques, hari Lubala Ntwari Fiak, hari Lawrence Kanyuka, hari kandi Derion Kimbulungu, hari kandi n'umunyamakuru Paruku Kavuna Magruari. Abaregwa baburanishijwe badahari bijyanye no kuba ubutabera bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo butarigeze bubata muri yombi. Ku murongo wa telefone mfite Abraham Mugisha. Abraham, uranyumva? Yego, ndakumva neza bwana na Abraham, wowe ukimara kubona iyi nkuru yuko General Emmanuel Sultani Makenga na Corneille Nanga na Lieutenant Colonel Wiringoma ndetse na Lawrence Kanyuka bo ni bamwe mu bakomeye cyane muri M23, ukimara kubona iyi nkuru yuko batangiye kuburanishwa ariko batanahari, batarigeze banatabwa muri yombi cyangwa se batarigeze banahamagazwa n'inkiko, ni inkuru wakiriye gute mbere ya byose, mbere yuko tuza kureba igikuba gishobora kuba cyacitse muri M23? Cyane, urakoze cyane. Ngira ngo ibi ntutabyitaho, yaba ari umunyamakuru, yaba ari umusesenguzi, yaba ari umunyapolitike, ntawe utita ku bibazo bya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo cyangwa se ngo agire amatsiko yo kugira icyo abimenyaho. Iyi nkuru nkiyibona njyewe ikintu natekerejeho gikomeye cyane, nibajije nti se niba bahakana ko atari abanyagihugu ba Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo, ni gute ubutabera noneho mu bya gisirikare, kijya kuburanisha umuntu kitemera ko ari umunyagihugu wacyo? Ntekereza ko ibikorwa bya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo niho nahise mbonera ko bya bindi bavuga ibyo M23 yavuze, ngira ngo niba ubyibuka, yigeze kugaragaza ko impamvu bakomeje n'urugamba bigeze kuganira n'ubuyobozi bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo na mbere yuko 2021 igera. Mbere yaho hari ibyagiye bigaragazwa ko M23 hari abasirikare bayo bari muri M23 bari kurwana, ariko banditswe mu gisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo, kandi banagize iki? Banahembwa, bahembwa bagenda banazamurwa mu mapeti. Ibyo ngibyo nyuma yaho nubwo M23 yabigaragaje, uribuka ko Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo yahise ibyitambikamo, iravuga iti aba bantu ntabwo ari abanyekongo ahubwo ni abanyarwanda, harimo n'abagande, bagenda babivuga kwinshi, nibemera nyine ko ari abanyagihugu. None ikibazo nahise nibaza ni kimwe, ni gute wowe
nk'igisirikare. Igisirikare urabizi ntago ubutabera bwacyo ntago ufite uburenganzira bwo kuburanisha umusirikare w'ahandi. Ngira ngo nicyo cyana mu gihugu mu bihugu bitandukanye niba ubyibuka abasirikare ba ex-far bari abasirikare b'u Rwanda nyuma y'uko bahunze baburanisha n'igisirikare cy'u Rwanda baburanishwaga n'ubutabera bari barashyiriweho n'amahanga. Ibyo ni ibintu wibuka rero ndibaza ni ese njye kintu nahise mbona gikomeye nahise mbona ishusho y'uko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo inzira iri kujyamo ari iyo kuzemera M23 ari abanyekongo. Yego. Hanyuma guhamagazwa n'inkiko aho uyu mucamanza ntabwo yahawe akazi katoroshye ko gucira imanza abantu badahari abatigeze banahamagarwa mu by'ukuri ngo banabazwe ibyaha barimo baregwa. Ibyo ngibyo byo ntago nta nubwo nabitindaho ni akazi katoroshye byo koko kuko niba tubizi neza umuntu wese nta muntu waburanishirijwe icyaha adahari nta muntu waburanishijwe icyaha adahari ngo atsinde urubanza. Icyo gihe uba wamwimye uburenganzira bwe. Icyo ni icya mbere. Naba bandi bashyirirwaho mandanta rega iyo udafite none se kuba icya mbere cyo kimwe sibyo M23 niremera ko niremera ibyo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibashinja. Icya kabiri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nayo ku ruhande rwayo ntago iremerera amahanga ko ari abanyekongo. Hanyuma ikindi gikomeye cyane nta nubwo bigeze basaba aba bagabo ba M23 urukiko urabizi ko rusaba uregwa kuba yakitaba urukiko. Nibyigeze bibaho hanyuma se ni gute urubanza rutakomera ugiye kuburanisha umuntu udahari hanyuma ikintu ugiye gukora nta mucamanza afite mbega ni ukuza kugira iki kwemeza ibyo wemeza. Ntekereza ko uyu munsi wa none rero niba tugifite muri Afurika tugifite ubutabera nk'ubwo wenda twirengagije ibindi M23 irimo dugifite ubutabera nk'ubu ntacyo twaba dufite. Icyo gihe ntacyo twaba tukiri kubaka cyangwa se bya bindi twarwaniye byo kwibohora kuba tudakoronizwa bya bindi twarwaniye ntabwo twaba tubifite. Niba tugitekereza ko uyu munsi wa none wafata umuntu udahari ukamucira urubanza runaka uti gutya na gutya noneho igikomeye kinakomeye cyantunguye ni gute uvuga ko abarwana muri M23 atari abanyekongo hanyuma atari n'abasirikare ba Kongo hanyuma bakaburanirwa mu rukiko rwa gisirikare. Wenda sishobora kuba naza amategeko neza ariko simpamya ko umuntu utari umusirikare ajya kuburanira mu rukiko rwa gisirikare. Ariko kuba leta ya Kongo itemera yuko aba ari abakongomani ntabwo byakuraho yuko yababuranishiriza mu nkiko za gisirikare ndetse no ku butaka bwa Kongo kubera ko ibyo byaha irimo ibarega ni ibyakoreye ku butaka bwa Kongo nyine kuko ntiyajya kubibarega batarabikoze kandi umuntu aho yakoreye. Aho ngaho hari ikintu waba wirengagije. Icya mbere bamenye ngo niba wakana ko uwo muntu atari umunyekongo kora ibishoboka byose umwereke iwabo. Ibyo ni ibintu byumvikana hanyuma umwereke iwabo numara kumwereke iwabo mubwire uti hano ni iwanyu hanyuma namwereke igituma avuga ko akwereka igituma avuga ko ari umunyekongo nawe umwereke igituma atari umunyekongo noneho ibyo nabyanga nibwo ubona kujya kumuburanisha. Ariko uyu munsi wa none twabonye imishyikirano itari mike barababaza bati ese ni abanyekongo ubwo nyine babaza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo tse ni abanyekongo nabo bakemera bati ni abanyekongo hanyuma nyuma yaho gato bakongera bakababaza ese ni abanyekongo uti woye none se aho ngaho si hari uwo uri kwica uburenganzira bwe. Ibyo ngibyo mbere yuko rega step zigenda step by step ntabwo uyu munsi wa none nahita mfata umuntu ugikurikiranwaho ibyaha kuki se abanza gukurikiranwaho ibyaha ntabwo wahita haza mu rukiko. Ntekereza ko uyu munsi wa none no kubona ibi ngibi njyewe ndemera wenda Koloneli Nanga kuko we ni umunyekongo pile wari uri muri leta ya Kongo mu butegetsi bwa Kongo
aza kwiyomora ibyo byo ndabyemera birakoroka hanyuma abandi bose bose abakongomani pire sultani makenga si umukongomani n'umukongomani ariko n'umukongomani kongo itemera njyewe ikintu byanyeretse gikomeye nuko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yigiza nkana ariko yemera ko abangaba ari abanyekongo icyo nicyo gisubizo nge nabonye muri ibi bintu none uzamufunga umwita nde azafungwa nk'umukongomani okay urakoze cyane azafungwa nk'umukongomani icya mbere rero duhite tumenya ngo niba wa muntu wahakanaga ko uwo nguwo yemeye ko ari umukongomani abyemeye ku munota wa nyuma ninde wigizaga nkana hanyuma se ibyo yakoze kugira ngo yirwaneho yerekane ko ari umukongomani ibyo nibyo ugiye kumuhora ko ariyo ngingo ihita ikurikiraho kuko kurwana urugamba ibyo bakoraga byose kwari ukugira ngo babone uburenganzira bwabo nk'abanyekongo hanyuma nyuma na nigute ibyo byitwa icyaha ku muntu uri gushaka uburenganzira niyo mpamvu navuze ngo abanyafurika turamutse tukiri muri bwa butabera bumeze gutyo ntacyo twaba turimo kugeraho kandi twararwanyije ubukoroni hanyuma ntabwo umunsi urubanza rwaciwe mbere y'uko intambara y'isi ya kabiri iba ari rwo rubanza dukeneye ko rucibwa aka kanya kuko M23 hari uburyo yatangiyemo urugamba yaranabigaragaje bagaragaza icyo barwanira kandi koko amahanga yose abona ko ari ukuri igisigaye rero igisigaye ni uko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ntishoboye iby'urugamba niyemere bajye mu mishyikirano nayo ntekereza ko iri bugufi kuko hari ibimenyetso byayo by'uko iri gutangira wenda reka turebe gatoya ese aba bagabo kuburanishwa kwabo no gushyikirizwa ubutabera narondoye urutonde rw'abantu bose barimo bavugwa bagomba gushyikirizwa ubutabera ariko barimo za nkingi za mwambazi ikomeza M23 no Colonel Nanga ndetse n'umugore we nawe adasigaye ni General Makenga ni Lieutenant Colonel Wiringoma ni Lawrence Kanyuka nawe araho ngaho byateza ikihe cyuho cyangwa se ikihe gikuba mu mutwe wa M23 kugeza magingo aya ngaya n'imirwanire yayo ndetse n'ibyirimirwanira yego urakoze cyane icyuho cyo kirahari kinakomeye cyane kuko uyu munsi wa none Sultani Makenga aho yashoboraga kujya hariho hose nta kibazo bamubonagaho igihugu yajyama icyo ari cyo cyose aho yajya ariho hose nta kibazo bamubonagaho ariko niharamuka hagiyeho umwanzuro w'urukiko bakavuga bati uyu ni Sultani Makenga wahamijwe icyaha runaka agashyirwaho wanted icyo gihe azaba ahigwa ntabwo azaba yemerewe kuba yakora ingendo yakoreraga mu bindi bihugu niba yanazikoraga sinzi ariko nyine bira icyo nicyo cyo gikomeye cy'uko nta bwa bwisanzure bari bafite bwo gushaka ubufasha bwo kubonana bwo kuba yakora ikindi runaka ashaka kuko uyu munsi wa none Sultani Makenga iyo ahagaritse urugamba bataramuhamya ibyo byaha akaba yajya ahantu gutura ahantu runaka atari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyangwa se no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo atahamwa n'icyo cyaha cyangwa se batamushinja ibyo byaha ntekereza ko yaba abayeho nk'umuturage usanzwe hanyuma nubwo yaba akandamizwa ariko yaba abayeho nk'umuturage usanzwe nta waza kumwicara hejuru avuga ati wowe turakujyana muri gereza nta iyo gereza ntayo yaba atekereza ariko uyu munsi wa none harajyaho icyuho cy'uko nawe arajya kuri pressure yo kuvuga ngo ni gute njyewe nkatirwa hari ibintu nyine bizaba azaba akumiriweho nk'ubu ngubu icya mbere navuga gikomeye hari igihe konte iyo ariyo yose iyo mu mazina ya Lawrence Kanyuka aho yaba iri hose cyangwa se imitungo ye hari igihe yafatirwa cyangwa se konte ya Colonel Nanga yafatirwa urumva izo ni risiko zose zishoboka kuri abo bantu bose ko twabonye umugore wa Colonel Nanga nawe ari mu barimo barakurikiranwa ko tutigeza twumva famiye za Makenga ndetse na Kanyuka cyo kimwe na Leti Colonel Wiringoma kuki bibanze cyane kuri Colonel Nanga nuko yari umwe mu bantu b'imbere cyane no muri seni komisiyo y'igihugu ishinzwe amatora icya mbere navuga nuko ari we bari bazi nicyo navuga ariko n'abandi barabazi
se nk'umugore wa Sultan Makenga baramuzi. Ni gute yaba abana be baraba kandi bo kandi rabakongomani nyine okay birashoboka birashoboka ariko nyine ikintu navuga cyo kimwe kuri ibyo ariko tureke guca ibintu ku ruhande imbaraga z'ubutasi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo uratekereza ko zizi umugore wa Sultan Makenga urashingira hehe uvuga yuko azaba zitamuzi hano mbishingira ni hamwe kugeza kuri ubu niba ushobora kubuza ko Sultan Makenga atari umunyekongo yaravukiye muri Kongo nagwambwe uburyo ki uzi umuryango we kuko icyo gihe umuryango niba uri kuwushyira utari bishatse kuvuga ngo uwo muryango abo batuye cyangwa se ababyaye Sultan Makenga uri kwita umunyamahanga ntago bazi muri make icyo bishatse gusobanura kuko ababyaye Sultan Makenga ni abanyekongo bavukiye muri Kongo yego wenda nitugiye mu bisekuru ibisekuru byo tubigiyemo bya bibindi bindi none umukongomani ni yanabyumva ariko aho yumva hafi niba se wa Sultan Makenga yaravukiye muri Kongo akabyarira umwana muri Kongo warangiza ukamwita umunyamahanga bishatse kuvuga ngo wirengagije ko yabyawe n'uwo muntu bishatse kuvuga ngo umufashe nk'ikivejuru muri rusange kuko uyu munsi wa none ntabwo wakabaye umwita umunyekongo yaravukiye umunyamahanga yaravukiye muri Kongo niyo mpamvu uvuze ngo ubutasi bwabo bushobora kuba butanazi ko Sultan Makenga agira umugore ikindi gikurikiye impamvu ari Colonel Nanga wibanzweho Colonel Nanga yarari mu rubu butegetsi bwa Tshisekedi wumve no bintu byabo ko babikora ndega nitujye tunarebe busesenguzi tujye dushyiramo inyurabwenge njyewe ntekereza ko impamvu bahereye kuri Colonel Nanga niwe bazi icyambere ikimenyetso cyambere ni gute mu bantu bose barwanya urugamba bajye barurwana kugeza n'uyu munsi wa none bakiriho ni gute uhera kuri Colonel Nanga uruje mejo bundi umugore we ni uri mu rugamba ariko imigambi y'umugabo yose abayizi imigambi y'umugabo yose abayizi none se Tshisekedi ubu ngubu ko nta uvuga umugore we nuko akiri perezida w'igihugu ariko afite ubudahangarwa kandi kandi ntabwo ya perezida we abari n'amakosa yakoze ntabwo ashobora gukurikiranwa ariko ubutegetsi ariko ikintu tugomba kumenya ni gute atakurikiranwa se ubundi ari ku butegetsi bisaba yuko abanza kubuva icyo gihe nyine izo mbaraga zo nizo icyo gihe baba bari kugenderaho njyewe hano nabonyemo ikintu cyitwa icyene wabo ntago nabitinya kubivuga harimo ikintu cy'icyene wabo kuko guhera ku muryango wa Colonel Nanga bishatse kuvuga ngo abamuzi bamwegereye nibo batanze aya makuru hanyuma kandi wumve n'ahantu biri buze kugenda bihurira abo bandi bashyizwemo uze kubicunga neza abo bandi bagiye bavugwa ni abavugwa cyane mu bitangazamakuru uyu mwanya ntabwo twavuga ntabwo twa bari ku rugamba barwana na FRDC cyangwa se nta n'ibindi bimenyetso rega nagiye kure hera ku basirikare babo bajya gukatira urugo gupfa yego none aba batoroka bakabatorokera mu gihugu baba batorotse bate ariko igihugu none se n'ibintu igihugu ni cyabo barakizi kandi naho gutorokera ntabwo ntabwo haba ikibazo kuri bo ahubwo ikibazo bwa uburyo bwo gutoroka niko ntekereza aya ntabwo byaba uburyo bwo gutoroka bibaye uburyo bwo gutoroka ni ikibazo njye mbona ku butasi bwabo kuko bibaye ikibazo cyo gutoroka aka kanya mu Rwanda niho hantu horoshye gutoroka bitewe n'uko ari hato niko nabivuga ariko bitewe n'ubutasi bwabo cyangwa se imbaraga z'umutekano waho ntiwabona uko utoroka hanyuma igihugu nka Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo biri gufate iminsi ine cyangwa itanu kugira ngo gisohoke cyangwa ni icumi ushobora kuyimara ubwo mbwira kuko wabuze
Abraham wenda nyemera duhindura ingingo wenda ingingo ya bagabo barimo baregwa ibyaha bitandukanye bakoze dushobora kuzafata undi munsi wundi wenda tukayiganira mu buryo bwimbitse cyane muri weekend ariko nyemera duhindura ingingo nta gihindutse ibiganiro bihuza abayobozi ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'abayobozi b'u Rwanda biteganijwe mu mpera z'uku kwezi turimo i Rwanda mu gihugu cya Angola ariko nibigamije kugarura amahoro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse no kugira ngo intambara ihoshe ibi bibaye mu by'ukuri mu gihe intumwa za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bivuzwe yuko zari mu Kampala mu biganiro ariko mu by'ukuri ngo bisa naho ari ibanga rikomeye cyane hagati y'intumwa za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na M23 nubwo leta ya Kongo yabyigaramye ikavuga yuko ibyo biganiro rwose nta bihari nta byigeze bibaho ariko twanabonye kiseke dahita akora impinduka yirukana umwe mu bavugaga yuko bari muri ibyo biganiro iyi nama igiye kuba nyuma yabereye muri Zanzibar muri Tanzania nayo nubundi kaba yarabaye mu ntangiro z'uku kwezi kwa karindwi ubwo icyo gihe nabwo Kongo ikavuga yuko ngo u Rwanda rwaciye ruhinga rugafotora minisitiri wa Kongo mu buryo ngo bwo kugira ngo bagaragaze yuko koko bari muri ibyo biganiro kuko ku ruhande rw'u Rwanda byari byitabiriwe n'abarimo minisitiri w'ububanyi n'amahanga Olivier Nduhungire urabyibuka cyo kimwe n'umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga ushinzwe umuryango wa Afurika y'uburasirazuba General Retired James Kabarebe ibi biganiro urabona bishoboka ibi biganiro uruhande rutuma bidashoboka ni rumwe no rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kubwa makosa bagiye gukora no kubwo guhakana ukuri no kubwo kwigiza nkana bari kugerageza guhisha ko icyo gikorwa cy'ingenzi cyaba kiri kuba hasa naho hari ubwana cyane mu gukina politike yabo cyangwa se muri politike ariho nabiheraga nshaka kubigaragaza ariko simbivuge neza kuri iki kintu cyo kurega Corneille nanga n'umuryango we bafite ikintu cyo gukina politike cyana cyane cyangwa se biri mu bwana bwinshi iyo ugiye gukemura ikibazo se ntukigaragaze ubutekereza ko icyo kibazo cyakemuka ibyo byo kuvuga ngo u Rwanda rwaciye ruhinga nyuma ngo bafotora aba bagabo none se birakuraho ibyabaye baraganiriye birahari birazwi ahubwo turebe ngo icyaganiriwe cyashyirwa mu bikorwa mu buhe buryo kandi gitizwa umurindi kandi icyo gihe gitizwa umurindi n'abaturage kuko abo baturage nibo bari kwinjira muri iyo mitwe ya Wazalendo n'abandi bose baza kurwanya M23 batazi ukuri kwa M23 kuko abo baturage nibo bari guhunga bava muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bajya kubimunze mu bindi bihugu ibyo ngibyo rero Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iki nibakomeza gukina politike cyana muri ubu buryo biraza kubangamira abaturage babo ubwo izo ni ingaruka birabangamira ubutegetsi bwabo nk'uko nguko uwo yagiye kandi wasanga hari akamaro yari afitiye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo experience cyangwa se ibindi nibakomeza muri ubu buryo Tshisekedi nyine ari gushaka guhisha amakosa ye yagiye akora akayahisha muri ubwo buryo rero ntekereza ko ibi biganiro nicyo kintu kiri buze gutuma bidashoboka kuko na M23 nago yakemera kuba yaganira nawe uri kubihisha muri ubwo buryo icyo cyagiye bisanga nyine wemeye ibintu nka cyagiye muri 2013 wemeye ibintu ariko bikarangira utabikoze niba leta ya Kongo itemera yuko minisitiri w'ububanyi n'amahanga wungirije Gracia Yamba yari ari mu biganiro byabereye muri Zanzibar ese aho intumwa zizajya muri i Rwanda muri Angola bwo izemera yuko zagiyeyo wenda mbere yuko ugaruka kuri icyo kintu ubundi ubona ari iki cyagakwiye gukorwa hagati ya Perezida Tshisekedi ndetse na Perezida Kagame na cyane yuko Tshisekedi avuga yuko afitanye ibibazo na Perezida Paul Kagame w'u Rwanda ku ruhande rwa Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo njyewe niba ari experience y'igihe amaze ku buyobozi niba ari kuba nta atarabaye mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mbona ku bwanjye ari gushaka inyungu ze wenyine kuko umuntu ushaka inyungu ze wenyine yirengagiza ibibazo yaba afitanye n'umuntu umwe ku giti cye akarwanirira abandi
uko niko mbyumva kandi uravuga uri kuvuga yuko ashaka inyungu ze kugitike ukirengagiza yuko ari marwanirira abakongomani bose ntago aba uri kurwana ngabanye Kongo ngo intambara ibimaze iki gihe cyose cyangwa se uhukorana n'imitwe itwagunwa ariko wavuga yuko kuba intambara itarangira ruko umutwa M23 ufite abawutera inkunga ari bo Rwanda ndetse na Uganda ariko tureke kwirengagiza ibyo ngibyo icyo giye waba bivuze wirengagije ko ADF yerutse kwica abantu bagera kuri 60 waba wirengagije ko muri ituri abantu bari gupfa kandi atari wowe M23 iri aho M23 iri nta bantu tuhumva bapfusibye abasirikare hanyuma hamwe gupfa abaturage basanzwe niba utitaye kuri abo baturage witaye kuki kindi hanyuma kuki ukomeza kohereza abasirikare bawe ku rugamba noneho bakavansa wahagaze hamwe ukareka kwirukana iyo MONUSCO ikaguma mu murongo hagati mukareka kurwana mukajya mu mishyikirano neza MONUSCO utagiye kuvuga ngo MONUSCO kandi nta musaruro yigeze itanga ugaragara ari nayo mpamvu barimo bayakisa ko yagenda ndetse n'abasirikare ba Afrika y'Epfo mutanze ariko mutanze tatanze wumve nawe kuntu abantu bagorana basaba n'ibigoye warasaba MONUSCO ishinzwe kubungabunga amahoro kujya kurwana ku rugamba uko ni ukubungabunga amahoro cyangwa ni ukuyasenya MONUSCO se ubundi yaje kubungabunga amahoro atanahari kuko nta mahoro ahari barimo babungabunga ahubwo wenda bakaba yabungabunga kugira ngo bayagarure icyo kubungabunga amahoro se bisaba iki usibye guhosha intambara gutuma batarwana nayo masasu niyumvikane si cyo kugarura amahoro se kuko uramutse ugiye rega intambara ntago amahoro ntago agaruzwa n'intambara kuko urambwira ko se FPR yashakaga amahoro wumve kuntu RPF ubwo ni RPA yarwaniraga amahoro muri uko kurwanira amahoro ntago yaje irwana ngira ngo murabyibuka yaje yohereje abanyepolitike ngira ngo mu nama yari yabaye Arusha muri Tanzania yohereza abanyepolitike ahubwo babonye b'abanyepolitike babo bagiye kwicwa biciwe bazengurutswe niko gutabara abanyarwanda bari bari gupfa bo baje gutabara icyo nicyo twita kugarura amahoro ariko si uyu munsi wa none leta y'ubwami iri kwicira abaturage na MONUSCO iri kurebera uko niko kugarura amahoro yo yakoze ibyayo ahubwo hagati yabo bagenda bakora ikintu gisa naho ari ukujijisha MONUSCO baca inyuma bagenda babwira abandi mbega kubera kwa gukina politike nabi baca inyuma baragenda bakaba aribo biyicira abaturage bakabigereka ku izina M23 kandi mu by'ukuri icyari cyakozwe na MONUSCO burya cyari cyiza guhagarara muri teritwari irimo umwanzi ukitambika umwanzi ukitambika n'igisirikare ibyo nibyo bintu byifashishwa mu kugarura amahoro ariko ibyo ngibyo iyo byishwe na leta y'ubwayo ntekereza ko nta kindi MONUSCO yari gukora kirenze kiri abura turasa n'abasoza mu minota ibiri yonyine ndaguha iminota ibiri yonyine itari urenge ibi biganiro bigiye guhuza intumwa z'u Rwanda n'iza Congo ariko bitarimo abantu bo muri M23 bitarimo abantu bo muri Uganda kuko Uganda nayo leta ya Congo ishinja kuba itera inkunga umutwa M23 mumboni zawe urabibona gute ikibazo bisa naho kigaragara ko kiri hagati ya leta ya Congo n'u Rwanda ntabwo kiri hagati ya Congo na M23 kandi M23 niyo irwana kudatumirwa kwa M23 bisobanuye iki ndetse na Uganda M23 yo ku ruhande akirimo ntacyo ntagiri mu biganiro ntacyo ndi buze kwivugaho cyane na Uganda ahubwo reka njye kuri Congo nk'uko warubivuze Congo sinzi impamvu ibintu byose biri kugaruka kuri Congo ariko byaba byiza ubanje ukansubiza kuri icyo kintu cya M23 bwana Abraham kudatumirwa kwayo kandi ari umutwe ugizwe n'abakongomani barimo barwanira uburenganzira bwabo n'ubuzugire nicyo nganishaho leta ya Congo iri gutekereza ko ishobora kuganira n'u Rwanda ngo bagotere hagati M23 ubwo Congo n'u Rwanda se aribo bagotera hagati M23
Urwanda rukabije Urwanda Urwanda rukabigiramo ihe nyungu kugotera hagati M23 none. Aha urakoze cyane nibyo nari ngiye kukubwira. Kandi Kongo nubwo iri gutekereza ibyo iri kwirengagiza ko uyu munsi wa none Rwanda ntago rwajya kwishora mu kujya kurwana na cyangwa se mu kujya guteza intambara mu gihe izi neza ko ibyabaye muri M23 birenze intambara. Ntago uyu munsi wa none abanyarwanda batekereza intambara nk'igisubizo cy'ibintu bishoboka ko yakora. Intambara bayitekereza nk'ikintu gishobora kuza ari igisubizo hahandi byanze burundu nk'uko RPA yafashe u Rwanda babohora u Rwanda. Babitekereza nk'inzira ya nyuma na nyuma ishoboka ya nyuma ariko hahandi ibintu byose byanze. Ntabwo uyu munsi wa none rero aribo bo gukereya intambara. Kuko uyu munsi umbwiye ngo bumvikanye batangire M23 ihunga ntabwo yaca muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hagati, yaca mu ku mupaka w'u Rwanda n'igihugu cya Tanzania n'igihugu cya Uganda, niho horoshye kunyura. Bivuze ngo u Rwanda ruramutse rugiye muri uwo murongo kunyura mu bundi buryo ahubwo baba bahahungiye. Bivuze ngo u Rwanda ruramutse rugiye muri uwo murongo rugafata uwo mujyo byakuraho ko leta ya Kongo ikomeza gushinja u Rwanda ko rukorana na M23. Aha urakoze cyane niyo ngingo kubusa n'uyikomojeho. Impamvu n'u Rwanda rutabyemera nuko n'ubundi niyo habaye ikintu bafatanyije bakomeza kugenda bikoma u Rwanda mbega niba abantu badashima muri rusange. Ntabwo rero umuntu aguhemukira rimwe ngo wongere umuhe andi mahirwe, icyo gihe nawe uba ufite amakosa. Iyo ukoze ikosa rimwe burya niryitwa ikosa nk'uko abantu babivuga, ahubwo iyo usubiyemo rya kosa wakoze iryo niryo kosa rya nyaryo, niyo makosa wakoze yawe. Hanyuma se u Rwanda rwongere rusubiremo ukwizera Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kandi tuzi ko uwaguhemukiye utakongera kumwizera. Nanese uyu munsi wa none urambwira ngo niba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo itaratabaye abanyarwanda bari bari gupfa muri 1994 n'abahahungiye abatutsi bahahungiye, ngira ngo warabibonye uburyo byagenze? Si ibintu byo kongera gusubiramo. Bakwimishwaro barajujubywa bimwa ubuhungiro, none uyu munsi wa none ngo bongere bizere Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Ntekereza ko njyewe uyu munsi wa none igihugu cy'u Rwanda cyakizera igihugu cya Tanzania kuko cyacumbikiye impunzi. Uyu munsi igihugu cy'u Rwanda uko byagenda kose ariko se ntabara kuba rwakwizera Tanzania, ntabahungiye muri Kongo bo nabo bakarokoka se? Abangana stabanga uko baba bangana kose akomirira ndi mazina kugira ngo babeho neza cyangwa se babeho niba uri kwita ko babayeho mbega. None se uyu munsi wa none abo ngabo bari kuvuga ko ari abanyarwanda niba babita abanyarwanda, igisubizo ni ukubica cyangwa igisubizo ni ukurebera hamwe ibyakabaye bikorwa? Igisubizo cyo nticyakabaye kubica kubera ko nanone ntabwo ikibazo ahubwo ubuteje ikindi kibazo gikomeye. Niyo mpamvu kakantu niba ukibuka njya nka nkunda ko kabona mu myidagaduro umuntu ujya uvuga ngo gute bajya bakunda kukavuga bavuga bati none se buriya nta kintu mubonamo nanjye reka nkubaze ubu kuba babita abanyarwanda barangiza bakajya no kubica buriya wowe nta kintu ubonamo baramutse bafashe umunyarwanda? Ariko n'ubundi turabibona iby'abanyarwanda bakorerwa bari hariya yego. Hanyuma none nurangiza wirengagiza ibyo byose wongere wizere akasha ibyo ngibyo noneho sinzi uburyo nabyita. So Abraham reka ngushimire. Yego urakoze cyane ariko reka nsoze ntanze ubu butumwa. Ntago anabivuze muri ubwo buryo ngo ntago bakongera kubizera. Nicyo bita kuva mu bukoloni. Uyu munsi wa none u Rwanda bitewe n'ubuyobozi bufite butari mu bukoloni cyangwa se butakoronizwa na politike, ntago baramutse bagiye mu mishyikirano ya politike
bakagendera ku byo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagiye zisaba, bakagendera ku byo amahanga yagiye asaba, twakisanga twongeye kuha icyizere wa muntu waduhemukiye ushobora kongera kuduhemukira. Rero ntekereza ko bitewe n'u Rwanda imiyoborere yabo ntabwo tukiri mu bukoloni monami, babanze batekereze ko u Rwanda rutakiri mu bukoloni bufite ubuyobozi budatekereza ubukoloni bwa politiki. Uyu munsi wa none tuvuga ko ubukoloni busigaye hari ubuye, si ubwa politiki tuvuga. None u Rwanda rwongere rwisanga, ntekereza ko ari ubwo butumwa natanga. Abraham urakoze cyane, reka ngushimire mu by'ukuri. Arakoze cyane Abraham Mugisha, twarimo tuganira ku ngingo ijyanye no kuba bamwe mu bayobozi bakomeye ba M23 barimo General Sultan Emmanuel Makenga, hari kandi Colonel Nanga, hari Red Colonel Wiringoma, hari Lawrence Kanyuka n'abandi twabigarutseho cyane. Ingingo ya kabiri twaganiriye ku biganiro bya hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byaganijwe i Angola mu mpera z'uku kwezi, ariko munabyibuke neza yuko ibyavuye mu biganiro by'i Zanzibar byavugaga yuko ba minisitiri b'u Rwanda n'aba Kongo Kinshasa bemeranyijwe yuko amakimbirane y'ibihugu akwiye gukemurwa hashingiwe cyane ku buryo bwashyizweho ubwo EAC yashingwaga. Ariko bari banashingiye cyane kuri iyi ngingo, ab'u Rwanda na Kongo Kinshasa bemeranyije guhura hashingiwe cyane ku myanzuro ya Rwanda, ariko kugeza ubu ngubu kimweho gikomeje kwibazwa. Ntabwo bizwi neza niba koko ubuyobozi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo buri buze kuza kuba bwohereza intumwa i Rwanda kugira ngo baganire n'intumwa z'u Rwanda. Ariko kandi njyewe nanone nkabona yuko ari n'ikibazo gikomeye, nk'uko na Abraham yabigarutseho binajyana n'ikibazo nayo mumaje cyo kuba umutwa M23 bwa udatumirwa cyangwa se udahabwa rugari nawo ngo ugire icyo uvuga mu biganiro bihuza impande z'u Rwanda ndetse na Kongo. Nabyo ubwabyo mbibona nk'ikibazo kinakomeye cyane, bikaba n'impamvu muzi yuko ikitwa intambara kugira ngo kirangire cyangwa se gishyirwe akadoma mu ku butaka bwa Kongo n'uburasirazuba bwa Kongo bugarijwe n'ibisirikare by'amahanga. Hari Sadek iri hariya, hari zo ngabo z'u Burundi ziriyo hariya, hari Monisco iriyo hariya, hari abacancuro barahariya n'abandi benshi ndetse n'indi mitwe ikabakaba hafi muri 2020 ibarizwa ku butaka bwa Kongo. Uyu munsi yose gihari kandi byose bikorana na Leta ya Kongo, ariko bigahurira ku mutwe umwe wa M23. Ni ukuri kw'Imana, niba koko M23 irwana kuriya, nta support ibona y'igihugu n'iki na kimwe kisekedi yaratsinzwe.